Mwayokazi na none kuri Basi de Life TV. Bino bamwe muzamenyereye twageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote w'impuhwe. Kirane gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe abantu mudutera inkunga, abantu mutubaza ibibazo. Umva ndimo kwakira ibibazo byinshi cyane ariko uko biri kose uko ngerageje ko mbonye umwanya mbasha gusubiza buri umwe wese. Turakomeje rero mu byigisho by'amabanga y'urugo. Tumaze iminsi turimo kurebera hamwe ingaruka zigera ku bagabo n'abagore bahagarika gutera akabariro cyangwa se bifata. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe none kuko barabimbajije se no nkatwe tutakigira abagabo, tutakigira abagore, tubigenze gute? Buriya ibintu byose by'ibibazo biba bifite n'ibisubizo. Niyo mpamvu ino video nyizanye kugira ngo umuntu wese uzi neza yuko atabasha gutera akabariro ku mpamvu n'imwe cyangwa se iyindi, bitewe n'uko mwashakanye mutakiri kumwe, bitewe n'uko mwashakanye mumeranye nabi bikaba bidakunda mukamara amezi abiri, atatu, ane, atanu, rwose nagira ngo muhumure. Tugiye kwifashisha igitangazamakuru cyitwa healthline.com. Turifashisha Dr. Janet Brito, ndetse ibintu yakoze mu bushakashatsi byasubiwemo na Jennifer Ritina kuwa mbere z'ukwa kane 2022. Ubwo rero ibi bintu nibyo ngiye kubabwira rwose umuntu uwo ari we wese abashe kubiha agaciro. Bagabo, bagore, mwirirwa mumbaza ibi bibazo rwose ndaje kugira ngo basubize. Reka mbere yuko tubize aba bantu batagitera akabariro, hari n'abambajije bati se umuntu iyo amaze imyaka 30, 40, 50 atarashaka no gutera akabariro atabikora mbese bifite ingaruka? Buriya ubushakashatsi nk'uko nabibonye bigaragaza neza yuko iyo umuntu yahisemo kudatera akabariro ku mpamvu ze rwose ntanabyigere ntagahura n'ingorane ingana n'iyo umuntu wabyigeze akabihagarika. Buriya umubiri wawe uba ugisinziriye. Ubushakashatsi bugaragaza neza yuko wagira ikintu cyitwa gutera akabariro utarabyigeze rwose nta n'ikintu kinagukurura, utareba umugabo cyangwa se umugore ngo wumve umwifuje, muri wowe ibintu byose biba bisinziriye ntabwo biba bikora. Niyo mpamvu rero biba bisaba nyine niba uteganya kuzashaka gukora ibintu bimwe nk'ibyo ngiye kubwira abantu bateraga akabariro bakoraga amabanga y'urugo ariko bakaba babihagaritse. Umuntu utarabyigeze kuko n'ubundi abantu benshi iyo bakora amabanga y'urugo ni ibintu byinshi biba biri bubazanire bijyanye n'ubuzima busanzwe. Noneho rero uyu muntu atigeze abyigera rero imbaraga zose yari kuzashyira ku mukunzi cyangwa se ku bijyanye n'amabanga y'urugo azishyira mu kindi kintu kandi nacyo kibasha kumutera ibyishimo bingana n'ibyo umuntu ukora amabanga y'urugo bingana. Twabonye neza ko gutera akabariro bigira imisemburo y'ibyishimo, ubwo ni imisemburo ya za serotonine, za oxytocine, endorphine ndetse na za dopamine, ibintu byose birakorwa. Ubwo rero bivuze neza yuko ikintu cyose wakora kikakuzanira umunezero, ibyishimo rwose mu mutima wawe, mu buzima bwawe bwose, kandi ukabona ukomeza kurushaho kugira amagara mazima. Ibyo bintu ugomba kubikomeza. Rero niba uteganya kuzashaka ahubwo ni ibi bintu ngiye kuvuga hano nibyo ugomba guha agaciro. Reka noneho twirebere ku bantu babihagaritse. Buriya iyo wigeze amabanga y'urugo bitewe n'ubushakashatsi nakoze ukuntu bungana, byanze bikunze uhura n'ibibazo bitandukanye. Ngaho abantu bahora n'imishiha, ngaho amastresse, ngaho abantu inzangano zidafite ahantu zishingiye zizamuka, ngaho abantu barwara ibintu nk'ibyo ngibyo. Niyo mpamvu rero ikintu utegetswe gukora nimba warabihagaritse ku mpamvu imwe cyangwa indi, cyangwa se niba no mu rugo bitagenda neza ukaba utabasha gutera akabariro, umudamu wawe mutumvikana, umugabo wawe mutumvikana, ibintu nibyo ugiye gukora ni ukwikunda ukiyitaho. Ikintu cya mbere utagomba kubura ni ugukora siporo. Buriya gukora siporo ni ibintu byiza kandi umuti ukomeye cyane, by'umwihariko siporo utegetswe ni siporo ikunda gukoresha igice cyo hasi. Buriya hari ibintu bya mbere mu buzima ugomba guhora uzi neza yuko ubikoresha cyane 100%. Ni igice cyo hasi, ni igice cy'umugongo, ni igice cy'iki, ni igice cyo mu ntugu.
nijo si munugu ubushakashatsi bugaragaza neza yuko abantu bakunda gukora iyi sport ibice byabo by'umubiri byose bibasha kuzabafasha kongera gutera akabariro cyangwa se nimba babasha kuba hari impamvu tuba batatera akabariro nko mu rugo babasha kuhoba bikigiye buri gihe nuko ugomba gukora sport by'umwihariko mbisuyemo ni sport ikoresha igice cyo hasi nimba uburyo kibwose wabikoramo igice cyo hasi ukagikoresha ni ibintu bibasha gufasha iriya myanya myibariro ukomeza irinzwe kandi ikora neza ikindi kintu ugomba guha agaciro nkuko narimbuze ni sport ituma umugongo uhora ukomeye kuko urabizi ko amabanga y'urwa kenshi akoresha umugongo mu buryo bumwe cyangwa ubundi nubwo twagiye tubona ko hari position ubasha gukora zitandukanye ariko umugongo uri mu bintu bibasha gutuma amabanga y'urwo agenda neza cyangwa se akagenda nabi y'umugongo udakomeye ahandi ni igice cyo hejuru ijosi ndetse n'iki n'intugu ni ngombwa ko ukora ikintu cyose gituma iki gice nacyo cyo hejuru kibasha gukora kuko kirunganira ni igice dufitemo amaboko dufitemo intoki umugongo kugira ngo ukore neza nuko no muntu guhaba hahetame hagaheta neza bose igikorwa ukagikora neza sport rero ni ingenzi mu minsi iri imbere nzajya ngenda nkora sport zimwe na zimwe zibasha gufasha kugira ngo murebe ukuntu tubasha kubikora uyu munsi ndabazanira teori ariko pratique nayo ikizagira tujye dukora izo sport kugira ngo murebe ikindi kintu cya kabiri ni ibyo kurya ibyo kurya byose ngenda mbereka bifasha mu mabanga y'urugo bifasha gutuma imyanya y'ibanga ikora neza inkone z'ibyishimo ku buryo gikorwa cyakorwa neza nabyo birimo urukingo ni ngombwa rero gukoresha ibiryo byose ngenda ba subira inyuma mu mavideo yose ndi buri mushyashya hari amavideo menshi ajyanye n'ibiribwa abagore n'abagabo bagomba kurya kugira ngo imyanya yabo yose y'ibanga cyangwa se myibarikiro ikore neza ntabwo uzajya rero urya ibintu bidakwiriye wihata amasukari amayoga amatabi ibintu by'amavuta imyunyu myinshi ngo nurangiza uvuge ngo uri gukwikingira ubwo ni ukuvuga ngo ibintu by'imboga nyinshi cyane bisi imbuto nyinshi cyane zitandukanye ndetse n'ibyo byose ibyo byose wahekenya byose ni umuti ugomba uhora witwararikaho ubwo rero bivuze neza yuko abagabo n'abagore muha agaciro ibi bintu buriya hari igihe amabanga y'urugo atakorwa koko bitewe n'impamvu kandi ikomeye impamvu ikomeye yambere no gutandukana n'umwari muri kumwe navuga wenda ari akiriho cyangwa se mukuri mugatandukana atariho kandi noneho ukabona neza ko kongera gushaka hari impamvu yatuma utongera gushaka ariko mukuri niyo gutandukanye n'umuntu ntawamenye ushobora kongera gushaka cyangwa se mu kimwe utanashatse imyanya y'ibanga igomba guhorana ubuzima kubera ko byanze kunze nko ku badamu twarabibonye neza yuko umudamu udakora amabanga y'urugo ikintu cya mbere kiba atake niki ni imyanya y'ibanga ikumagara kandi irabangama ni ngombwa rero yuko ugomba kwiyitaho kugira ngo nibura no gutakongera gushaka ariko nibura n'ubwo bwumagara kuko burabangama umuntu akumva rwose no kwihagarika inka zikamurya bitewe nuko n'ama infection arihuta cyane kubera ko pH y'umudamu iba yahindutse ni ngombwa rero ko uha agaciro kino kintu ushobora kuzongera gushaka cyangwa ntiwongere gushaka rero niba uteganya kongera gushaka noneho ni ihame ridakuka ariko ibintu biha agaciro uko byanze bikunze wongeye gushaka ukajya kugenda umeze ukuntu ukazabangamira umuntu ugiye gushaka nabyo ni ikibazo gikomeye cyane rero nshuti zagiye kwinda kuruta kwivuza ubwo rero ibi ni byo bintu by'ingenzi nabonye bibasha gufasha umugabo umugore utagitera akabariro ku mpamvu imwe cyangwa indi ibintu byose rero ni mu mutwe iyo ubihaye umwanya ukabyitaho kandi ukabikora ubikunze birakora ibi bintu mbyigisha kuko nzi yuko bikora imyaka maze nkangira ibi bintu by'ubuzima kwivurisha ibiryo udakoresha imiti yo kwa muganga cyane ni ibintu mazemo imyaka irenga 30 bivuze rero ibintu byose muzabona mbazaniye ni uko nzi yuko bikora hirya y'ubushakashatsi no mu buzima busanzwe kuko bari ibintu mba nkoresha ni ibintu bikora ubwo rero nshuti zanjye muha agaciro ibi bintu ibiryo biravura kurenza cyane indi miti yose mubasha gukora gukoresha kandi nanone ikintu mugomba kumenya ibintu byinshi byitwa imiti bikoreshwa cyangwa se bitegurwa bakoresheje
ibintu ni ibyatsi byo mu gasozi cyangwa se ni ibiryo rwose kuko byanze bikunze nzi icyo bimariye mu buzima niyo mpamvu namwe yandi bakunisha kujya mu bikoresha ese akenshi ushobora kuba mwambwira mu byo tavuze nyakira muri comments nimushya kwica no kura like kura subscribe cyangwa se abone kandi ukomeze gufasha n'abandi bantu wabuzi bakene ibyigisho kujya mu tushe gusangira ibyiza igice kwa namwe bako nange dokote uyu mugwe naho gutaha muri video ikurikira bye.